nunca maze mpambike umwambaro w'urugamba ushyire ikimenyetso cyo kunesha nsezeranye ko nzitamurura urusaku rushize ngahagurutswa n'ijambo nakubwiye kabuza amahanga amoko n'imiryango bakamenya ko uri uwanjye Yakora nibumva izo nkuru ngo naciye ingandi wawe bazavuga uri umwana wahiriwe kuko ngukomeje amaboko kugeza ku ndunduro ukenyeje umurava mu nzu z'imbaraga bazahindura umushyitsi bamenye ko nagukunze bazamenya ko uri uwanjye Yakora nibumva izo nkuru ngo naciye ingandi wawe bazavuga ko uri umwana wahiriwe kuko ngukomeje amaboko kugeza ku ndunduro ukenyeje umurava mu nzu z'imbaraga bazahindura umushyitsi bakamenye ko nagukunze bazamenya ko uri uwanjye nagenda uwawe Ragajiza katashe Mwikari vizu yawe Manu kuza honi We mutimu menite Ye urari wawe Koate umudo Ngo ichi Ugai Thank you.
Aha, indirimbo ya Israel Mbonyi ya korari wawe, indirimbo nziza cyane. Ngira ngo tube twarebera hamwe. So indirimbo ya gospel irimo gusraminga, gusraminga wihuta, uhindagura, ugira gute, bisaba kuyitwara gake. Reka nkwereke uko itangira. Gakomeza kugenda kagaruka urebye amanota yo ni so na do na re. Indirimbo ahanini ntabwo ikiba gikomeye ari amanota, amanota y'ubusanzwe yazi. Ikiba gikomeye ni fingerstyle cyangwa strumming ibirimo. Ahangaha ni ikintu uba ukwiye kwitaho, ukamenya ngo strumming imeze ite, bihindagurika gute, ukagira ugutwi kumva indirimbo ukabasha kuyinterpreta. Nibutse ko iyo ari aranjoma nayikoreye ushobora gusanga harimo n'amaminiri, wenda nkaba ntayashyizemo. Iyi ni aranjoma njyewe nayikoreye, nawe ushobora kuyaranja wenda ugashyiramo izo mineri zishobora kuba zirimo. Iyi ni aranjoma njye mba nayikoreye kugira ngo bikwigishe ibintu bimwe cyangwa ibindi. Yita gusturaminga wihuta, kugenda uhindagura, kugenda wimuka ku manota vuba vuba. Umuntu aba afite tageti nyinshi zitandukanye iyo ategura isomo nk'iri. Ntabwo ari ukuvuga ngo ucurange indirimbo ijana ku ijana uko iri, ahubwo niba utabicuranze ijana ku ijana hari ikindi bikwigisha. Agiye nicyo mba ngamije. Reka rero twongere turebe. Nuko kuntu icuranze. Strumming ni manu kuzaho we mutimu menetse ye urari wawe manu kuzaho we mutimu menetse ye urari wawe. Ngira dutangire none tugenda gakeya. Haguruka, haguruka maze nkwambike umwambaro w'urugamba, ushyire ikimenyetso cyo kunesha. Sezeranye ko nzitamura urusaku rushize, ndahagurutswa n'ijambo nakubwiye. Amahanga, amoko n'imiryango, ukamenya ko uri uwanjye nanjye ndi uwawe.
chakora ni bumbi zomuru kona chinga ni wawe nazavuga muru mwana wahiriwe kwa ngukomeje amaboko kugeza ku ndunduro ukenyeje umurava mu musozi imbaraga azahindu umushyitsi amenye ko nagukunze azamenya ko uri uwanjye Doraga chiza kata ye, uika iritu yawe. Manu kuza oni, we mutimu menite, ye turari wawe. Profrendu mbanari na ituranzi ho mukanya kashize, wakongera ukabisubiramo, ahubwo reka nje kuri hariya ngo. Nakubona nyinyota yo kundeba mu maso numva umutima wanjye uragukunze yongeramo iyi mimineri gusa do re mi do re ra mineri noneho witugaruka ora yo marira ugatangira kuri sonera Mutima, uku uyu munsi narari wawe ubumbura kanwa umire byose uku uyu munsi narari wawe ndumva ari ibyo rero nayikwerekaho ubundi nkakubwira no subscribing, liking, commenting na sharing turi kumwe ciao ciao